Hello, tugiye kurebera hamwe ibice bigize telefone ya smartphone, ariko bwa mbere muranyihanganira ku bw'ijwi ntabwo rimeze neza kubera bya grippe. So ikibanze tugomba gukora ndetse ntiducike intege n'igihe umubiri utameze neza, turayifungura. Akamureba ni ka fingerprint, aka niko dushyiraho igikumwe burya iyo turi gufungura telefone, gafite aho gucomeka aho ngaho kuri telefone. Ako muragasobanukiwe. Ngaho nuko tujya dushyiraho igikumwe iyo turi gufungura telefone, fingerprint. Tumva murabyumva. Hepfo gato naho tuhafite akandi kuma, iyo ni mikoro ya smartphone. Naho hibera kuri ako gafuniko. Murareba iri gufata kano kuma. Ifite amenyo abiri. Ayo menyo abiri iyo tuyafatishije kuri telefone, iyo dupfundikira ahita afata aho ngaho. Yafashe aho ngaho rero ubwo mikoro irakora. So reka turebe n'ibindi bitandukanye. Ni bateri murayizi, nguwo umutwe wayo, nguwo ufasha aho ngaho. Itandukanye rero n'izubu telefone butoya, agira ngo murayibona nuko uteye. Iyo niyo bateri, aho bayicomeka ngaho, battery connector ho gucomeka bateri nuko. Naho ahangaha iki nicyo gihuje ikirahuri. Mu kinyarwanda biragoye, ariko mu cyongereza tuvuga screen connector. So hepfo gato naho hari akandi, iyo tuyita vibrato, niko kavibura muri telefone. Ukumva baraguhamagaye harimo vibrere, kandi karani ka mikoro twakavuzeho. Noneho iyo ni charging system, agacaginga. Iyo ni vibrator, ako niko gahuza igice cyo hepfo cya charging system n'icyo ruguru, noneho bikanyura muri battery. So iyi ni kamera, front camera. Ndumva kamera ntituvuga byinshi murayizi, kandi izi ni za flash. Izo ni LED niko tuzita, ariko ni diode ariko zitwa LED, zizana urumuri. Aho ni network point. Mu kinyarwanda bimwe bizajya bigorana, ariko tugerageze. Iyo ni back camera, kamera y'inyuma. Izo ni sim card slots, aho dushyira sim card, ndumva murahazi. Kandi ako ngako ni sim card, memory card slot, naho dushyira memoire. Aho ngaho rero muhasobanukiwe. Kandi aho ni hahandi ha screen connector. Tagira ngo iki kirahuri kiraza kigafata hariya hepfo. Noneho ubwo ni bwa network connector, ubwo nibwo bufata rezo. Mugiye muri telefone zimwe na zimwe za smartphone usanga harimo ko twita network cable. Tumva mwaragaragaje kwiga mu ishuri rya mbere, akaba ariko gahuje rezo. Kandi ahapfundikiye no habamo za IC twise zitandukanye. Harimo CPU, harimo RAM, harimo power IC, harimo charging IC. Ndumva izo zose twarazigiye hamwe nkuko mubireba kuri telefone ngizo. Izo IC zo ntabwo nzivugaho byinshi kuko twarazizeho muri video zibanza. Niba utarazirebye subira inyuma uzirebe. So reka dukomeze. Aho ngaho hari bwa resistor bubiri. Ubwo bwa resistor ngubwo, reka tugerageze kuzuminga mu birebe. Ngubwo ni bubiri. Dukomeze. Dupfunduye hepfo ndagira ngo charging system ni karakuma ko hejuru murakazi benshi, ntago tukavuzeho byinshi. Akangaka iyi niyo mic mouthpiece, nangwa se agakurura amajwi gatandukanye na kandi gafite amasinga abiri. Ndagira ngo murabireba, ariko nako gafite utuguru tubiri, positive and negative. Okay, so ubwo aho ngaho turahavuye. Reka tuza aha ngaha. Iyi niyo switch, iyi ni switch
iraje igafata iki cyose ahangaha nkuko mubireba. Switch igira amatusha 3 murayazi. Iyo rero dufunzeho iyi motherboard buriya bwinyo bune bufata hariya, bivugitse ngo wakije nubwo wacomeka battery ukasa buriya bwuma ntibuhure ntiyakwaka. Niyo mpamvu bisaba kugira izi telefone zemere kwaka ubanza kuhafunga cyangwa se ukahafata. So ubwo aho naho turahavuye. Ni complete rero ni screen ndumva murayizi. Ibice byinshi rero bihuje na za telefone ntoya, niyo mpamvu nta byinshi tubivuzeho. Reka telefone yacu duhite tuyifunga n'ubundi. Ibindi nguko kwifungwa kubikora vuba ariko kubyitegereze neza. Battery connector, for charging connector, charging system, speaker connector, ya mikoro nyine ubwo turi guconnectingaho tugiye kwasa. Murareba iri buze gushaka kwanga gutwaka kubera bwa buntu tutafasheho ngo bufateyo neza. So tugiye kugerageza gufatayo neza, tuyatse bushya turebe. Ndagira ngo turindire gato turebe. Ngiyo yatse telefone yacu. Ice bigize uronye hagize ibidasobanukiwe ntuzatinye kutwandikira muri comment kuri iyo video cyangwa se ngo ushyireho ubunyenyeri bitewe nuko uyibonye. Murareba iri kwaka. Ngibyo ibice bigize smartphone rero kwiye kubisobanura.